yasezeranye yasezeranye ko atazampa yarabwiye ati ndakujyayuruwa amamuka wera amamuka wera wadunganye bitiri Zaburisha.
guhinduka tuba twarashize tumukomera amashyi kuko atajya hinduka Vamos, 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 vamos,
se ge amaboko akuri akukise kuri buka gedungi kuwete kuwete ukuba yuko wamubabaje agutege ibiga agutse ge amaboko urukundo rutuma turirimba urukundo rushobora kurengera umuntu nkanjye ndetse nawe urukundo rutagira akagero turutekereze ntago tugomba kuzana muri konseri ngo turuhe twumve imiziki gusa tutaye turushye reka dutekereze kuri urwo rukundo nicyo cyatuzanye ugira icyo ubwira Kristo umubwire umushimire urukundo umubwire ukuntu rwatumye nawe umukunda haleluya reka twese duhumeke tubwire Kristo tumushimire urukundo yadukunze mu magambo yacu twese ndagushimiye Kristo mwiza ndagushimiye umurengezi wacu ibyiringiro byacu ubuhungiro bwacu urutare duhungiraho ushimwe ko waduciriye inzira ushimwe ko waduciriye akanzu kukugeza natwe tugere mu bwami bwa mwami mwiza turi hano kubera wowe aba bantu bose bateraniye hano kubera wowe indirimbo ziririmbwa ni wowe ntarindi zina ryigeze ririmbwa hano ntarindi zina rizaririmbwa rizaririmbwa n'akanuka k'abakozi ba mwami mwiza ni wowe ukwiriye uhimbarizwa umurimo wawe uhimbarizwe umusaraba wawe uhimbarizwe kwitanga kwawe uhimbarizwe kugira neza kwa umwami wanjye ureke zino ndirimbo zive mu mitima yacu zikugereho murengezi mwiza zikugereho wumve ko tugushimiye umurimo wakoze wumve ko tugushimiye ko waduhaye ibyiringiro Kristo mwiza uduhe imitima idufasha kubivuga neza twe kuba nka babandi baririmbisha iminwa gusa imitima iri kure ahubwo imitima yacu umwami mwiza wikingure uyuzuza umunezero wawe uyuzuza umunezero wa mwami mwiza uyuzuza umwuka wawera utuma tukuramya neza nkuko bikwiriye urakoze Kristo mwiza icyubahiro no gukomera imbaraga n'ubushobozi ni wowe bikwiriye kuva kera none niteka ryose amen haleluya mu mukomera amashyi menshi cyane Kristo Misera. Hallelujah, hallelujah. Mazurazuka
Niwatindamumba mazura zuka yose kuganye Niwatindamumba mazura zuka yose kuganye Cristo no ar.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nikicha kuguruza iyo mano Kristo nuwanje nuwawe turama oro turirimbane Nikicha kuguruza menshi kuri Kristo. Ntajya siga icyo yatangiye mu nzira. Njyewe nzabisiga n'abandi barabisize namwe muzabisiga. Ariko Kristo wenyine ni usoza icyo yatangiye. Iyo ni asiranse umukristo wese agomba kugira. Umurimo mwiza Kristo yatangiye muri twebwe azawusoza. Haleluya! Rukundo niwe mwami turamya Yarazutse Dore horoho Ahimbazwe Turirimbane ngo rukundo arusha urupfu imbaraga Rukundo arusha urupfu imbaraga Rukundo niwe mwami turamya Rukundo niwe mwami turamya Yarazutse Yarazutse Kororaho Ahimbazwe Twongera tuvuge ngo rukundo arusha urupfu imbaraga Rukundo arusha urupfu imbaraga Abasimiye mutarube Rukundo wabakuze Na feza na zahabu Amatege amaboko Imbabazi Ahageze kure Nimugaruke Abafuye Abasimiye mutarukwe Rukundo wabakuze Na feza na zahabu Abate
abasimiye mutarumwe uno abakunze kafesa na zahabu abatege ya maboko imbabazi ukuda rusuru vimbaraga Yeah.